Ngwiyata za kubabwana kweri ngo bikiyaga cyakivu ntago kiba kiriho. Ariko icyo gitekereza abantu bakivuga kwinshi ariko amateka nyirizina ubusizi n'umuco nyarwanda nakagoze ikinkubirane. Ntago isigezweho igikuganza rimwe umuntu akabona uri kucyangwe undi umusizi ukavuga ibyantuza wo mu marangara umuntu akabona wenda wanyibikije bwana kwiri. Bashyizeho ntuza wo mu marangara. Amuteye baramwica ariko baza kunyaga umwana wari ufite imyaka itanu. Reka twakire umutumirwa wacu ukurikiyeho muri studio. Uyu nguyu akaba ari umusizi w'umuhanga cyane. Mu minsi ishize yashyize hanze album ye ya kabiri umuzingo w'ibisigo akaba hitwa Junior Rumaga. Rumaga turakwakiriye cyane muri Sunday Choice Live. Murakoze cyane. Wiriwe neza? Niriwe ndakomeye. U Rwanda ruzira umwaga. Birabaye mu mana. Abantu bajyaga bambara ariyo ubwo ni rugabire ni sandari dore ko iby'imideri noneho byaje ukundi. Uyu batakubonyemo mu masayi baravuga bati dore za nkweto z'abishe Yesu z'abaroma. Ni sandari ni nkweto nk'izindi ntekereza wenda nuko amashusho twagiye tubona y'ubu Yesu w'i Kana n'i Galilaya bigaragara ko abamushagaye babambaye rugabire. Ntekereza ariko ni bya bindi by'uko ngo hambarwa ibihari buriya nibyo byamamazwaga muri icyo gihe. Hambarwa ibihari apana bifuze ku isoko hambarwa ibihari. Ndabona ari Prada ari mu bwoko bwa Prada bitume nkubaza ikibazo kivuga ngo muri iki gihe turimo guhuza ubusizi n'icyo twakwita nk'umuco nyarwanda ntibikugora? Ubusizi n'umuco nyarwanda nakagoze ikinkubirane. Ntago biba ngumwe wenda bivuze kimwe ubusizi n'ubundi bufite ukuntu baba bushaka gukorwa mu muco ahubwo wenda guhuza ubusizi n'ibigezweho nicyo cyari n'isigezweho. Ntago isigezweho igikuganza rimwe umuntu akabona uri kucyangwe undi umusizi ukavuga ibyantuza wo mu marangara umuntu akabona wenda wanyibikije bwana kwiri washyizeho ntuza wo mu marangara washyize ngo mvuze bwana kweri cyangwa bwana kweri ngo ko yari akazira ngwiyataza kuba bwana kweri ngo ubikiyaga cyakivu ntago kiba kiriho. Ariko icyo gitekereza abantu bakivuga kwinshi ariko amateka nyirizina iyo ugerageje kwinjira usanga ko Nyiransibura babivuga ko yanyaye ikivu ntago igitekerezo kivaho ngaho ntabwo ari kuri bwana kwe kandi mu kiganiro ni ikinyarwanda ejo bundi numvishe rwa kirenga bikomozaho wavuze kunyara arya ni shot call yego iyo mu cyongereza yego. Hari mugenzi wawe rero wavuze big call mu ndirimbo ubwo ni wase komi ariko ntekereza noneho bivuze mu kiganiro niko bivuga iyo bavuga ko ngo Nyiransibura yanyaye ikivu ariko wenda nda kunyara kandi mu kiganiro ndasa no kunyuramo muri make. Amateka tubwira ko uwahoze ari umwami ubu ngubu none bunyabungu ni mu bice bya Rubavu yaje ku bishe nyina wa Sekarongoro ari we Nyabadaha birangije bamaze kumwica nyuma Sekarongoro ashaka kuza kwihimura aza gutera muri Ramuhoyo amuteye baramwica ariko baza kunyaga umwana wari ufite imyaka itanu ubundi mu Kinyarwanda bavuga ngo umwana w'ikibenga umwana ukiri muto umwana w'imyaka itanu aza ari we Nyiransibura azi ibwami mu kuba ibwami yarashinzwe imirimo y'ibwami arahakurira amaze kuhakurira nyuma baza gutegura igitero aricyo cyaguyemo umuhungu we Ndahiro Cyamatare mu gihe barimo barakiganira ngo babone umuhungu wa Sekarongoro baza ku mu gihe bari kubigana ngo babona ngo ibintu birabomborekanye se rwakirira ateye bamwe mu bapfumu b'ibwami n'abagaragu bavuga ko ubiteye ari wa mukobwa Nyiransibura bamwe bajya inama y'uko ahubwo bamwe bajya inama y'uko bakwiye kumwica abandi bavuga ko byagenda ukunda ariko hakaba umupfumu wari ukomeye bita Mpande ya Rusanga avuga ko byaba byiza batamwisha ahubwo bamujyana akazagwa inyuma y'igihugu bakazazana ingobyi y'umwana azabyara kuko bagombaga kumushyingira uwo wowe ntekereza ko bise Bwanakweri cyangwa n'abandi bita Bwanakweri bakamushyingira umuntu uzamubyaza umwana ingobyi ikaza mu Bugara kugira ngo uzabashe kugarura Ubugesera
yaragiye bamushyingira yo aza gusama igihe cyo kubyara kigeze ni mu bice n'ubundi byo kubyo mu burengerazuba igihe cyo kubyara kigeze bavuga yuko muri kira kibaya cyakivu ni hisuha isuha ndumva abantu bayizi abatayizi ku babyeyi ni nka placenta iva mu nyanya aho umwana aba isuha imenetse ivamo amazi aratemba amaze gutemba aho hantu yatembeye niho ngo haje kuba ikivu uwari umugaragu rero we bavuga ko ngo yari umutwa aza gufata ingo by'umwana ayigarura inaha mu kuyigarura inaha akibutse inyuma yinga akajya abona ya mazi yamukurikiye intoki zirengerana imisozi igenda irengerana abantu bakora igitekerezo cy'uko amubyeyi wabyaye isuha y'umwana ikamene uwo mwana n'ibindi sibura nyumaza no gutera ndahiro cy'amatare yifashishije inzira ya muramira bamara na juru kugira ngo bazi niho uzumva ngo intambara ibigina abana bandahiro cy'amatare baza kurwanira ingoma nyuma aho rero niho nsibura aza gutera ashaka kwihimura ku Rwanda kuko rwishe wakabaye sekuru murira muhuye icyo gitekerezo nyirizina kivaho ngaho ku Yesuha yamenekeyeho ngaho abantu batavuga ngo ubwo nyiransiburanya ikivu ni icyo hari nari mvuze ngo duse nabagaruraho watakaye cyane ni kwa mateka yumva ariko urumva wa mugani nta suha nta gukora shotkora ahubwo abantu benshi abasore basigaye bambaza bati nta buzukuru cyangwa abakomoka kuri nyiransibura baba bakiriho ubu oya Peter agenda amayira menshi wakabihakanye ubihagaze ntago nta muryango uzima gutyo uko biri kose ntiwabura abantu bakomoka kuri nsibura cyangwa nyiransibura cyangwa murira muhoyo naho babara bo mu gisokuru cyakure birashoboka ariko none ntawenzi Yungabire nabo bakabayifite cyangwa nayo yaba yarazimya. Ko nta ingabire yo kuba se umubyeyi wese. Ariko rurema rwose. Umubyeyi wese wabashi kubyara wanyuze mu nzira yo kubyara ni ihame yuko isuha ijya hanze. Rero ntekereza yuko ntago yabanyira nsibura gusa. Ejo bundi ngira ngo wakoze igikorwa cyo kumvisha abantu bawe bahafi umuzingo wa kabiri washyize hanze mbere na mbere nabonye wari ufite ubwanwa ruma kuri technique wenda bashakira ifoto yawe ufite ubwanwa ubu bwagiye ko mbona nta machine yagukubye muntu acishama kigegenesha kandi ntekereza ko umuntu agenda ahindura nibyo rukomojeho wenda burya ngamagambo aheruka siwa yabanje ni cyo bavuga twahereye ku kuvuga bijyanye no guhuza ubundi ni gute ruma gushobora kuba ufata ibintu bimeze nk'ibiragano bibiri ukabihuza bikabyara ikintu kimwe ubusizi impamvu bwitwa ko ari ubwo hambere nuko niyo mugayo nyine mu mugayo buhanzi yabaga ibwami akagira umwanya munini mu mateka y'igihugu haba mu kuyabungabunga haba mu kuyarima haba no mukuyabika rero nyuma haje ku ingoma ya cyami ibaye nkivuyeho twinjiye muri republika none uko zakurikiranye zose ntago ariko zabyumvaga kimwe byatumye harimo ibitakara n'ibindi bigenda buki ariko turashima imana nibura abasizi banone ko leta y'ubumwe nibura uyu munsi irabyumva yabashe guhuza bya bintu birahura rero muri iyo nzira niho nange ngenda nibaza ni gute nafata nibura ibyakorwaga nkabihuza uyu munsi n'ibikorwa kugira ngo umuntu akunze ubusizi hambere n'ubukunda none bisange muri iyo shusho ibyo rero binkura mu ishusho yo kuvuga ngo umusizi ni umuntu bambaye imikenyero umusizi ni umuntu ba wambaye rugabire cyangwa ibirenge mbona abasiruka benshi ariko babitekereza ngerageza guhuza ku buryo numbona ubona ikindimo cyane kuruta giye uko ngaragara nibyo ugerageza cyane umuzingo wa kabiri mbere yuko tuvugaho buriya bwanwa hari ikintu bwari bushatse kuvuga bijyanye n'ibyo wari urimo yego ubundi iki kirango album yitwa era tanga umusaruro bimfura innocence n'ikiragano y'icyongereza ni era y'igihe abantu bamaze bitewe n'abo mwabanye muri icyo gihe rero nyuma yo kwera numvaga nanacishamo nkanasarura
ntibyabaye ku bwanwa gusa ubwo byabaye no ku mutwe amasunzu nari nteze ndategura ubwanwa nari meze mba nsaruyeho kugira ngo nibura ninjire mu yindi ngabwe kuko constellation yari rangiye kuri jyewe ikiranga ngoma rero cyari kiriya cyari ubwanwa cyari amasunzu cyari amasunzu album rero umuntu yakwibaza ati abantu nkamwe babasizi nabandi bahanzi bamwe namwe bajya babikora ugasanga ibyo bisigo hari ubutumwa bishaka gutanga nibwo bwo ngubwo byose bihuriraho bwo kwera n'ikiragano cyangwa hari ibindi bintu bicamo muri rusange bidakubiye kuri ubwo butumwa bitandukanye nabwo ibisigo byose biri kuri album cyangwa umuzingo era bivuga cyane kubijyanye n'ubundi n'ubuzima bw'umuntu ariko cyane bwo mu mutwe abakurikiye artwork yagiye herekeza cyangwa ira foto ibiranga yuko album igiye gusohoka hariho ijambo riri mu gitabo cy'abanyarwanda ntari nasohora ndimo ndanoza riravuga ngo ubuzima bwo mu mutwe ni wo mutwe w'ubuzima niyingiye uri kubona ubuzima bwo mu mutwe ni wo mutwe w'ubuzima ni wo mutwe w'ubuzima bisobanuye ko nubundi intangiriro yo kwera k'umuntu nuka kwiye kuba afite ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo ubuzima ashaka kugira bugira icyerekezo rero ibisigo biriho byose nubundi bikora ku buzima bwo mu mutwe ni mental health ubashije kububungabunga ubashije kuburinda abona umutwe w'ubuzima ubuzima ukabasha gukomeza nicyo ngicyo hanini usanga era ihuriyeho na buri gisigo kiri kuri album ko nta kosa ryaje musa nge numvagamo n'akaherere ko mu cyongereza ahubwo yaje gukosora erere kugira ngo abantu bere yego nizere ko na era wa Tom Cruise atarimo cyangwa anteranye na nzeri ntari ukwakira gufatiranye na nzeri utari ukwakira azanteranye na nzeri guteranya na nzeri utari ukwakira ngo hano haranditse ngo kuri iriya foto ngo maze Rwogera arabasubiza ati urujya kubaho ni ukurinda umutwe kuko ubuzima bwo mu mutwe ni wo mutwe w'ubuzima rinda umutwe niba ushaka kwera amagara ibyo bikaba byanditse ngo mu banyarwanda ba mbere chapitre ya gatatu uva ku murongo wa karindwi kugeza ku wa cyenda yego iyi bibiliya se y'ikinyarwanda ibaho ibaho ariko ntago ndayisohora ntago ndayita bibiliya kuko ntago ari bibliya ntago ari urwunge rw'ibitabo nagiye nkusanya ni ibitekerezo byanjye bwite nagiye ndema ariko mbigegenera ku mico y'abanyarwanda na kamere zacu akaba ari wowe w'icyo kintu wakiyandikiye uzacyita ngo ikize ntutagita abanyarwanda bibiliya y'ikinyarwanda uzahita abanyarwanda izaba yitwa abanyarwanda watangiye kuyandika ahubwo ni vuba tuzatuvuga abanyarwanda Ega nta gishya ndiho harimo abanyarwanda bakabiri kumva ninge uvuze niko kuri urumva nta gishya munsi y'iki kirere kuvuga ngo biriho nubundi niho usanga biva urumva izakererwa cyane n'abanyarwanda cyangwa abanyamahanga niwe yagirira umumaro cyane bavuga twibazaho ukajya wabwira atakira abanyarwanda naba niba utabazi sha basome hano oya ntago yigize abantu uruhande rumwe ibogamiyeho uzakibona akabona kiramushimishije ubwo kizaba kimureba uzakibona akabona hari icyo kimumariye ubwo kizaba kimureba ivuga uko abanyarwanda bari cyangwa uko bakwiye kumera ivuga ibitekerezo nifuza kunyuza mu ndangagaciro na kamere z'abanyarwanda ntabwo ari ukuvuga ko ariko bahoze cyangwa ariko bari ahubwo bishobora wifuza ko abanyarwanda baba bameze bishobora kuba igice kimwe mu bigize kubakira ku mateka y'uko babayeho indangagaciro na kirazira zabo cyane ko ari zo ari byo mba numva nakarinze ariko cyane nkagiramo ibitekerezo byanjye bwite nk'umuhanzi nifuza noneho mu munyarwanda nifuza ninde hakaba n'abandi bagiye batanga ibitekerezo wemeranya nabyo yego kuko hano wavuze uti nuko Rwogera arabasubiza ati urakagwira rero Rwogera ntagaruriye bazi hari nibyo nimperutse gukomozaho kuri Musinga mbona bana bijyanye nk'amateka nyuma ariko nza kubigarura yuko atari amateka ngerageza gukoresha abantu nzi cyangwa abantu bazwi hakabamo n'amazina ndema cyangwa nita rero ubu ntagari Rwogera rwa Gahindiro ahubwo ni Rwogera jyewe naremye ni izina nise umuntu nshaka ko avuga ibyo bintu nifuza kuvuga
wenda y'abantu bavuga urwanda babavuga abanyarwanda muri rusange igihugu ngira ngo nabantu sinzi ko ari imisozi gusa dafite abantu byose bihuje wenda n'ubutaka yego bugomba kubaho ariko cyane cyane buriya twebwe n'umwihariko wacu n'igihugu kigizwe n'abantu baravuga ko rwanda ngari umushinga wande wagihanga wahanze ngo burjangwa yanakoranyije inama aramateka maremare bra ntago ntekereza icyo yakoze gihanga yakoze cyitwa civilisation yasanze impugu zitatanye 29 agenda akangura nkakangura Peter nkakangura Rema nkavuga nti muze tureme igihugu kimwe gishobora kugwiza amaboko kikagira ku bintu byihuse kikagira indangagaciro kigihuriraho kikagira na kamere gihuze n'ubukangurambaga ari byo nashaka kuvuga nti nawe abanyarwanda urimo gukora ni nk'igitabo wenda kizaba gihuriyemo ibitekerezo n'ibyifuzo byawe ushaka ko abanyarwanda ari wo murongo bakwitwaramo handi ko wenda umuntu yavuga kiramutse gikunze kikaba successful kigahindura abanyarwanda kuri ibyo bitekerezo wumva ariho navugaga ngo urwanda iyo turwifuriza twese turwifuriza iterambere aba ari ibijyanye wenda n'ubukungu ubuzima ni mu mpande zose wabona ibi bintu biri muri iki gitabo bikunze bigakoreka hano urwanda rwagira isura nk'ikihe gihugu giteye imbere Icyo gihugu kindi mu mutwe n'u Rwanda n'ubundi nifuza ufite ukuntu wowe ukibona yego cyaba kirimo nk'ibikize ntahari ubu none nta ibidahari nonaha ntago ari byinshi ahubwo ni ukunonosora ibihari ni kamere nifuza mu banyarwanda iya mpanguhe icyo ni kuko bavuga ngo ntibavuga bavuga urifuza mpanguhe yego ni imwe gusa ibisobanura cyangwa hari n'izindi nari mpereye kuri iyo ngiyo hari mpanguhe abanyarwanda hari kamere ya mpanguhe ukamwima yego hakabaho noneho utabwaye ukamwima umuntu w'umuntu ntago erega hari ibintu abantu bagegenera kuri kamere yo kuvuga ngo idini riravuga ngo niba umuntu bigenze gutyo ugire na gutyo ariko guhu wakwimye mbese bwa butumwa inuma y'u Burundi yahaye y'u Rwanda iti ubwo nawe urabushyigikiye ntago nta nubwo gi bura butumwa mbuzi neza ubwo nanze kujya hagati ibihugu bibiri ntazi icyo bipfa ndagwa nk'urugero ntago nzi niba koko iyo numa ariko byagenze wasanga ari igitekerezo cy'umuntu ku giti cye ari impamvu nanjye mpisemo kujya ku gitekerezo ibitekerezo byanjye rero nifuza icyo cyari cya mbere ikindi cya kabiri ni abantu bababwa mba nkube abantu bababwa umbe nkube ndi mbe wububenge yego ndi na undi wurandi ibyo byonyine gene mbigeraho ibyo byonyine abanyarwanda nitubigeraho bishobora no kutagerwaho nange bikagerwaho nawe nzanezerwa n'ukuvuga ngo ukomeje gushimangira ibyo Riderman yaririmbye mu ndirimbo umwe rukumbi yakoranye na Queenja ati ukugire gutya muryamanye ntumusubize agira ngo uri ikibura ntuze ariko ni bumwe mu buryo bwiza bwo guhana kandi ibintu bikemuka bibije mu no guhana vango tusigaye turera baje hari ukuntu bavuga ngo umwana amenyereye gutamikwa iyo ugiye no kumuniga arasama bivuze iki ni byiza yuko umumenyesha asobanukirwa neza igihe cyo gutamira n'igihe cyo kunyaruka ubwo hari harimo iyo filozofi ya mpanguhe njyewe mbe wowe yindi nize ebyiri njyewe numva nshaka kubakiraho ndumva ibyo kwigira nta birimo kandi biri bimwe mu bintu Rwanda rudutoza nibaye rega burya mba ndi kwigira nawe umbaye uburi kungira nimba muda baruko kugirana ariko kabijya baruko kugirana n'uba katari koroshye ubwo urateganya kuzagisohora ari icyo gitabo ibijyanye n'igitabo byo burya ni ubugenge ntashyikira kuko ubushobozi bwanjye bwo kukirangiza bwo nizera ko umwaka urarangira cyarangiye ahubwo ibindi babisaba logistique zo kuvuga ngo bagisinye ucyemereye gutambuka ubushobozi bwo kuvuga ngo kugira ngo kigere ku bantu biransaba ibi nibyo numva bishobora kuzatwara umwanya ariko nawe utari munini ngira ngo wenda nibikunda baradushyiriraho n'urutonde rw'ibyo bisigo n'amazina yabyo kuri tekinike ariko ngerageje gusomera abantu batarimo kubibona harimo intro
yitwa imbuto nk'impano yingingira ngo inagaragara kuri website kubuntu aho abantu babasha kuba bagurira bino bisigo hari cyambere wise nzaza wakoranye na Kenniso buriya n'ikinyarwanda cyawe nsigiye ngisoma n'igengesere hari igihe wasanga uba washyize handi masaku icyari nka nzaza ugasanga cyabaye nzaza umuntu ari igengesere ariko ndi wasaka ari nzaza yego ni nzaza hakaba icyampa kubona umwami hakaba urukundo rw'iki rw'ikigusa aho ngaho nagombaga kwitonda cyane hakaza la séduisante yego ubwo la séduisante wamugereranya bwiza bureshye n'abasirei queens b'iki gihe kuko ari amafoto yabo bapostinga ku mbuga nkoranyambaga batarwiyambitse bashaka kutureshya yewe nabivuze nk'ubyanzura ariko uravuga nk'igitekerezo ahubwo harimo abo bitanyura ariko yewe narabyanzuraga yuko nanyurwa wanyurwa ni bwiza bureshya kuko naranyuzwe waranyuzwe eh nuwo mba mvuga harije uri uyu nguyu nta mafoto mwamutegurera umugirema ntuza bundebere harimo inzira y'umusaraba wakoranye na Kivumbi harimo Ami de Chien harimo umwinjira w'urukundo harimo nzapfa harimo Sabine wakoranye na Biri Ruzima harimo Amour Sicoder harimo indahiro y'abakundana wakoranye na Iriza JD Iriza JD ninde numwana umukobwa ukorera The New Times w'umuhanga cyane ah okay hakabamo gatanya wakoranye na Papa Savais Mare Mwanafunzi na Clapton Chibonke ndetse na Dusenge Crene Duce ese yita Duce yego umukina amafilime Dusenge Clenia ikingiki nge naragikunze cyane ko numvisha ukuntu ba Papa Sava bampagarariyemo ahubwo na aba bantu ujya kubatoranya kubashyiramo ntago waba waragendeye ku buzima bwite bwabo babayemo oya kabanje kugusetsa nawe ariko oya nta nagendeye ku muntu ushobora gutanga ibintu ko giye mbitekereza nuko mbishaka rero ni byiza yuko byambi ku muntu ubona byakwira Kireni harya rubatse cyabyaranze ntago mbizi ubwo ngo abantu bagende babanze bumva iki gisigo barabona kuza ko bitekereza ntago mbizi nene no Papa Sava ibiba biri mu kubaho muri iki gisigo ayayayaya ariko azaho na bonus ko wakozera bonus inshuti ya maje cyangwa yego inshuti ya maje ngo ndacyagerageza mu Kinyarwanda harimo n'igisabisho icyo cyanagiye hanze yakoranye na Saranda ubwo ni injuga igisabisho cyangwa ni guhonga oya gisabisho ni impongano ni igitekerezo umuntu agenda nagiye kugira icyo yakanga kibone agiye gusaba gusaba kwawe se ni gufitaho ku directinga ni ku bintu byose cyangwa oya ni nk'ibisabisho byo mu kiriziya dutera dusaba ubu sabikise muri iki gisigo mba musaba ko twaririmba n'indirimbo umwana w'umukobwa akabanza kunyangira sanu ukora hakapera niba mu bisigo mu byita kapera twumve nyihorera nyihorera ariko ni igitekerezo kivuga ku buryo ugiye mba musaba yuko umwana w'umukobwa yamfasha kuririmba ariko akaririmba indirimbo isanzwe itariye mubwira ko yaririmba indirimbo yundi ariko akamakanira kwambwira ko indirimbo ni gute musaba kurimba indirimbo igenewe undi niba nshaka kandi irimbira ni mutuzi ye bwite cyangwa iyo ngiyo nahimbi undi nkimurekere ibiye bwite ahiririmbe yisanzuye ariko birangira ubwe ashaka noneho ko turirimba nyuma rero giye bikubera umwanya mba namaze musaba mba namaze kumera nk'uruhamo n'ubushake bwo kuririmba bwashize mubwira yuko wajya kuzamura umwuka bwa umuhogo mubwira ko ubwo ubushobozi arimo aransaba ntabwo mfite icupa wavomagamo amazi ukayacu n'ubunararibonye ariko nsaba ntabwo ariko mugira inama mubwira ko niba ashaka inzobere mu bijyanye n'ijwi uko abavuga ngo ese kuririmba urabizi ku buryo uri buze kuyungura ijwi neza ndambwira ariko wasanga ba Mugisha Fred Robinson ba Bob Pro n'abahanga mu bijyanye no kunoza amajwi kandi nayo yarabivuze ati Bob rwose genda umushake atara masteringa koko atara ati yena wi namugisha se burabizoberewemo
Fred Robinson. Ujya umva indirimbo nyinshi zasohotse. Eh no muhanga wabye. Papa sindazumva. Najugumira. Izo ya mastering. Eh. Afatanya na Bob. Numva afatanya na Bob. Ariko ari shora byose. Nese muraririmbana cyangwa uramuririmbisha? Mba nshaka kumuririmbisha ariko ajya kugera muri mudu yo kuririmba yemeze nkwayivuyemo ikindi nsanga ari umuhanga mu kuririmba cyane ushobora kuba yarafite andaririmbira gyebe ntarimbizi twagira ku ngingo yuko ageze mu gihe cyo gushaka kuririmba nkabona ubwo bunaribonye ashaka ajye ntabwo mfite nkamubwira ntoke reka nigendera ubwo ngubwo niba ushaka wumva koko kuririmba bikikurimo wakwegera abangabo bagufasha waruzi ko watumiye abakarago kusangaje orchestre utsagaje orchestre uravuga ati izi ngoma z'amatwi ko zititeguye ewe gayewe garumaga ibihumbi 50 by'umuzingo uri kuyigurisha rero kuri website ya wibagiyeho na Rudahinyuka ya Bahari wakoranye na Bahari Ruth yego okay ngira ngo birumvikana izo ziri muri bonus twari tuvuga ku bijyanye naho abantu bayikura rero unyuze ku mbuga zanjye na za nyirakabugabuga usangaho inzira zikuyoboraho album iri ariko nta handi ni kuri www.sigarwanda.com uragenda waba wishije ibishyimbo uterekaho bakakuhereza album waba ubyiruye imfizi ushyiraho bakaguha album amafaranga binyiruye yego harya munka naho buriya nukubyirura irarerwa inka ni nk'abantu cyambira gafatwa nk'abantu cyambira nk'amabyiruka yasinesha uzakwa mukasi inka ni nk'abantu ariko bavuga ko inka iruta abantu b'inka rero inka usanga kamere yayo abantu bakavuga ko inka iruta abantu b'inka bangwa ari abantu b'inka ndumusizi ntabwo ndumwikirizi ubwo ngubwo twazabaza bikirizi gusa uramutse ufite imfizi wishyiraho bakaguha album amafaranga yo ni make ni 50,000 ubundi yaba ari wishaka ubwawe haba ari ukwitanga nk'impano ku muntu ni bumwe mu buryo bwo gushyigikira ubuhanzi bwacu kuri wowe icyo usaba si amafaranga gusa umuntu ashobora kuba afite n'ubundi bushobozi runaka yego ashobora kuba yaguha ukamuha rwose ikindi nubwo ubona ivuga ngo igura 50,000 ni ishingiro ushobora kuvuga jyewe kuki ntayigura 500,000 kuki ntayigura 51,000 kuki ntagura kopi nyinshi ku 50,000 kuko nabyo birashoboka yego nimbona Dani Rurema arimo ancira isiri ry'uko ngo afite utubazo twa yego cyangwa aho yashaka kukubaza ryoza ko yatukubaza tukadusorezaho noneho tukakureka ikindi Dani yes. Aba hano tugira umuco w'uko umuntu ufite ikintu gishya nka gutya turamugurira kandi umunyamakuru mushya mu kiganiro ni ugura ndaza kwinyara mu isunzu n'umwe urasabwa isunzu mbere urashaka ukuntu bigenza ari kuri Siga Rwanda we yagura live hano mu kiganiro ubikora umuntu atarata telefone nayishyize hanze gatoya na izo ufite ni imbiriti oya zingizi ni z'akazi bibaye bayimfashe gatoya ya bwite ya sigaye ni umuco tugira ngo bazi utwo tubazo rero ubundi rumaga tumureke baraza kumfasha Fabulous anyirukanyirize utubazo twirukanka kugira ngo n'ubundi rumaga ndabona ntaga amaguru araya hano gusa no kwirukanka none n'ubundi sindura arahumura oya ntago uri burare surara mbere yuko bafasha kuri technique umusizi sumwikiriza yego kiri mu bibazo bya bindi ari ubugeze kumbwira ngo nonsense kabazo ni akantu ka kabiri nashyira ako kantu karakuriye mu bwonko ariko kantu ka nonsense ko ni ikintu cyane nagira ngo mubaze rumaga ari ikibazo ni kuri telefone gatoya nari nyakiriye bari bambaje batari ko gufata umuziki usanzwe abahanzi basanzwe bari mu muziki love music R&B n'izindi zose ukabahuriza mu ukabashyira ukiba bifasha mu bisigo bisigo ukora bitandukanye yego wavuze ko utamuha ibyo atabasha kwikorera ariko ni process yoroshye gufata umuntu uririmba bisanzwe akajya mu gisigo ni process korohera
ntekereza ko ntago navukiye gukora ibyoroha kuko ibyoroha byinshi nasanze byarakozwe ahubwo iteka mora ntekereza niki nakora abandi bantu batakoze rero burya ni bikomeye ibyo bikomeye rero birimo ibyo ngibyo gufata umuhanzi usanzwe akora secular ukamujyana mu gisigo gufata umuntu usigaye usanzwe akina filme ukamuha gutora imikarago y'ibisigo gufata umuntu usanzwe ntahana ahura n'ubusizi ukamwereka yuko ashobora gukora igisigo rero ndamutse mbishoboye cyane ntekereza yuko ni bumwe mu buryo bwo gukora ibikomeye mba numva gibe nagakoze nk'umuhamagaro naho ibindi byose burumwe ntekereza ko yabikora burumwe yabikora yego ibindi byose burumwe yabikora ibyo byoroshye babyita ibyoroshye kuko bikorwa na benshi bikaba ibikomeye kuko bikorwa na bake numva najya mu ruhande rw'abakora ibikomeye rero nkaba muri bake nibura bakora ibintu bizima ndi gucagura ikinyarwanda impore Icyo kibazo numva cyagukomplice reka nko barise twaturitwa yego cyangwa ari hoya rumaga Rwanda ruzira umwaga ukunza umukobwa ukifuza kubana nawe ababyeyi wawe bakakubwira ko batamushimye wamureka yego cyangwa hoya ntacyo nemeye kurenza ukindi yego cyangwa hoya ukunza umukobwa ukamushima ukifuza kubana nawe ababyeyi bakakubwira ko batamukunze wamureka oya ariko cyiyongereho ababyeyi batari mu bwinshi reka twikomereze nta kibazo imibereho y'ubu ngubu ni myiza cyane kurusha iyo hambere oya inzego zishinzwe ubuhanzi mu Rwanda zirimo gukora neza oya umugore w'inzozi zawe aramutse agusabye ko wahagarika ubusizi wabureka umugore w'inzozi zawe yego ngo Daniel Rema nazava kuri ya mitro ibaze rumagaretse ubusizi bwonyine bwatunga ubukora oye Yewe niyo mpamvu wanabureka ukigera ku mugore w'inzozi aho birumvikana nta wakubeba niba butagutunga se urinde wo kubwizirika ariko reka nongere akantu gatoya wenda ntekereza ko biri bufashe nanjye umugore w'inzozi zanjye n'ubundi ntago yaza mu manywa nabaho ntabaho aramutse abayeho rero wabureka ikindi mpamvu ubusizi bwonyine butatunga umuntu nuko ntago bugari bwagura amarembo ku buryo ushobora kuvuga ngo ndasohora igisigo none ahangaha mbonaho kugiperforminga mbonaho kugicuruza ni ibintu tukiri kurema rero bisaba yuko ucishamo ukajya no gushaka ahandi hazaza ahubwo kubutunga turashoje niki wabwira bari badukurikiye nta kindi njyewe ndabisabira gukunda ubusizi no kubushyigikira ibyo wise inzego z'ubuyobozi zishyigikira abahanzi burya zihera ku baturage nyirizina niho wenda n'abari mu byimbo byo kuvuga ngo bashinzwe ibi ngibi bamenye inshingano zabo kuko rubanda batangiye kuzamurira agatoki mushyigikira ubusizi kandi gushyigikira ubusizi ntago ari ukubukurikira kuri YouTube ntago ari ukubukurikira kuri izi streaming platforms nabyo ni ibishya dusa naho turi kurema gushyigikira ubusizi ni uguhera mu rugo gushyigikira ubusizi ni uguhera mu muryango gushyigikira ubusizi ni uguhera muri karitsiye nubona umwana abadutswemo n'inganzo y'ubusizi ushobora guhamagara rumaga ukamubwira uti uyu mwana ko mubona gutya n'icyo wamufasha mumenyere nubona rumaga agerageje kurema ikintu cyakabaye nka Siga Rwanda igerageza gufasha abantu menye ko ari cyo bimusaba igihe akoze igikorwa cyatuma nibura bya bintu byungura ababasha gukorana n'abantu benshi abasha gushyigikira abantu benshi mu tugiha amaboko nk'ubu ngubu album iriho iri ku mafaranga make 50,000 ashobora kuvunjwamo ikintu kingana n'agaciro kacyo mugende muyigabagabana nyabuna nibura turebe yuko hari aho byagera nicyo nasaba arakoze cyane rero Junior Rumaga ubwo reka
tumushimire tunamusezere tunabasabe gukomeza kujya kumva iyo album ibisigo irimo ubuhanga bwinshi cyane cyane yuko inakora ku buzima bwo mu mutwe nko kwabivuze kandi hari ibitekerezo byinshi byafasha abantu mu kwera no kwaguka kandi akanavuga byinshi kubibera muri iki kiragano turimo The Choice Live.